mbona inzira ari nyinshi kandi zisobetse cyane, ese zihurira i Roma, ese ndanyura mu yihe ko mbona zose zigerwa? Hari izimanuka cyane, hari iziterera cyane, hari n'ibihanamanga, ese zijya Gehenomu cyangwa zigera i Siyoni? Ave sigaho wikwiruka mu bayobye, iyo nzira ifunganye yazibanjirije, hari igazeti yerekana uko inyurwamo, wiyirengagiza. Mbona izicamo benshi bagenda ntacyo bajyanye, bamwe nta disipurine, ariko iherezo bakibona bageze mu kaga, bagateza ambutiyaje uko biyobora ubwabo, bakagenda uko babyumva, nyuma y'urugendo bakibona barayobye cyane. Ave sigaho wikwiruka mu bayobye, iyo nzira ifunganye yazibanjirije, hari igazeti yerekana uko inyurwamo, wiyirengagiza. Twe dufite inzira nziza iy'ukuri n'ubugingo, kandi ifitiye umucyo, ushaka kujya mu ijuru ntabwo ayica ku ruhande. Guhera mu itangiriro kugeza mu byahishuwe, hari amategeko meza aturinda impanuka, tukazagerayo amahoro. Ave sigaho wikwiruka mu bayobye, iyo nzira ifunganye yazibanjirije, hari igazeti yerekana uko inyurwamo, wiyirengagiza. Twavuga nk'ikiruhuko bamwe badaha agaciro, bakihitiramo icyabo, bakirengagiza ko na Yesu ubwe yakiruhutse. Tuvuge ku mubatizo umwe Yesu yabatijwe, yatanze urugero rwiza, yemeye kubatizwa kuko ari byo bidukwiye.